nakubeshye. Ubwiza buguteye bwakomejejeho igikundiro cyera urukundo nsarura. Nkubona amahazaza musumba undutira urukerereza. Kera nasekaga abantu bahana amasezerano nk'aya. Sinumvaga ko umunsi umwe njye n'umuntu wavutse mu rundi rugo tuzabana. Icara utuze mukundwa waranyuze. Nyange yera, nguko uko Rwema rw'abahizi yakuntumyeho. Muri kumwe, ariko amarangamutima y'ibyishimo yamubujije kuvuga. Ibi byamuvuye kundiba, kunda mbyatura uko yabintumye. Ati, yewe zuba rirasa ngasusuruka, museke useseka nkenda kuguruka. Iyi ni nyemvugo sinyandiko, ndahiriye kuzakuzuza umuneza. Umutima nkawuzuza amahoro, keza ugahorana ubuhoro. Kiza urutoki ku ijosi ndemeye, ndasaba rugira ngo azaturinde. Iteka n'iteka urutoki ku rundi. Hari akabaho itariki waje ku isi, kuko wambereye urugero disi. Ni wowe mpamvu yo guseka kwanjye. Iyaba uzi iyo tutari kumwe ukuntu ngukumbura. Iyaba uzi ko iyo mfunze amaso nta kindi ndeba uretse ishusho yawe. Iyaba uzi uburyo nta kindi kinumva nshaka kumva mu matwi yanjye uretse ijwi ryawe. Kereka ubonye nk'uko ubaza Imana. Yaguhamiriza ko nta zindi ntekerezo ngira. Buri minota itanu ndi njyenyine nkina ubutumwa bw'amajwi wagiye unyoherereza useka. Cyangwa ka karirimbo wagiye ukunda kuntura mu minsi iheruka. Ndazamo amajwi yako buri uko ngiye gusinzira ngo gatume nza kurota turi kumwe. Nasenze Imana nshinze amavi ngo iminsi yo kubana ubudatana izashyike. None disi kuva iri joro turasasa bumwe rubavu rwanjye. Uramutse umbwiye ko utankunda, napfa nishwe n'inzara n'umunaniro kuko ntarya ngo bimanuke kandi nta natora agatotsi. Iyabuze ibyifuzo ngirira urugo rwacu twembi. Winjiranye ifumba y'ubuzima, ndi kumwe nawe ndabugira. Cya gihe unsanga ndahaga, iminsi ya mbere bucyana. Uhera kufata iya mbere, urukundo runyambika nk'akanigi. Kunkunda uko ndurabihiga, riba nzavoma nkanarisoma. Naribajije nti kuki ubundi utaje kare, ko wandyoheye kurusha ubuki. Nyange yera wansanganye icyasha, cyabambabaje mu rukundo hambere. Umucunguzi warwo uranyiyereka, diyama niboneye urahashyika. Sinibuka neza umubare w'iminsi tumaze dukundana ariko n'iy'ibyishimo. Waje uri imvura mu butayu, ntacyantera ubwoba ndi kumwe nawe. Naho ubwawe bushira uramfite, nijoro nzari guhindurira amanywa. Turi kumwe agatwenge kazaturanga, abazagira ishyari bizabacanga. Nzaba gataramore nk'umurikiye, intambwe yawe nyikurikire. Amarira y'agahinda nyabiki, amarira y'ibyishimo tuyarire. Ndakwibuka umunsi waje ungana, nigunze umwijima warantashye. Rumuri rwanjye zurabagirana, maze unsibaho guca umutima. Utanga umuseke kunsekera, kwitsa imiti murabimvura. Ndacya aba ex banyanze baza biruka, ntimuramenye nisangiye marayika. Ndacinya akadiho ndagufite, nzajya mbyuka ngusoma. Ubudasa mu rukundo si ubwo ugura, ariko nyegera nongere nguhobere. Nzagutetesha bizira ikizinga, nzagutonesha nziga z'imiringa. Kuko wangize urugorerane, ndasonga mbere sinyimirana. Nta kabuza woherejwe n'Imana. Usa n'akazuba watsabije umunezero, nibambaza inyenyeri imurikira. Sinzashidikanya byo kurya iminwa. Uburanga bw'uburusha kanuma, sine narora ngahetura umwaka. Habaye nta kwezi guhari mu ijoro waboneshereza abantu. Mu cyumba cyanjye hari hamanitse udufoto twawe rukundo rw'ubuzima. Naduteraga akajisho nkamwenyura, none birabaye ngiye kukuba iruhande. Aho utazansiga ntazagusiga bwiza. Nibaza niba hari uwahiriwe nkanjye kwibanira na marayika ndi hano ku isi. Amajoro maremare yawe wenyine abaye umugani. Inshuti za gisore nanjye ndazitaye. Guhora n'uwo nkundi iruhande sinarimbizi, ariko uburyo nzakwitaho ubwo ndabuzi. Agatoki ku kandi mu nzira dutanye ibirori. Amatage yadutanya ntakabeho. Yewe ubanza ntahumeka ntagufite n'impamo. Wampaye ibyiza ndabifite. Twe ntituri nk'abandi kuko ntituzahindurwa n'ibihe. Uko nzakwitaho mfite 30 nanafite 70 bizaba bikiri gutyo. Gabire Rurema yangabiye, watumye ndekana n'ibiguruka. Kuko wabyemeye nawe nzakwitura. Umuneza kuri wowe ntuzabura. Tuzajya tubyuka ducirana udusiri, twibuke no kujya twisengera. Burya Imana niyo yarudukomereje. Ku mubiri no ku mutima turakeye. Agahinda kashize uhigereye. Nakurikiye aka kayira katumye nsezerera amahomvu. Ongera undebe mu maso my love. Mu rugo gaje nzagukamira, kuko waje uri imvura mu butayu. Ntacyantera ubwoba ndi kumwe nawe. Nawe ubwawe bushira uramfite. Nijoro nzari guhindurira amanywa. Turi kumwe agatwenge kazaturanga. Abazagira ishyari bizabacanga. Nzaba gataramure nk'umurikiye. Intambwe yawe nyikurikire. Amarira y'agahinda nyabikire.
amarira y'ibyishimo tuyarire. Ubu se mvuga iki ndeka ikirukundo ko mbona utavutse nk'abandi ahari, kandi uretse no kuba Nyampinga mu nyanja y'imiraba wabaye umusare, rukingo natewe nk'ikingira, isi yose ubu turayimurikiye, amapingu y'urukundo aratuziritse. Mukundwa, nugira igitonyanga kirira ryo kubabara gishoka ku matama mpari data azaba yarabyaye imbwa, ntuzabaho na rimwe utesetse, njye nzaguha urukundo rwengetse, kuko wampaye uburyohe nk'ubw'inkeri, ntiwatuma hari untera umugeri, n'iki kindi se kandi nakunganya muderi, nambara nkaberwa nkitwa ingeri, hari akabaho itariki waje ku isi, kuko wambereye urugero disi. Mutima nzabisoke kumara inyota, nzacana akari ruhore wota, aho kukubura nakwitera inkota, zana urutoki wongere nkore ku musaya numve ko ntarimo ndota, yo ndabibona biri kuba byanyabyo mukunzi, dore nakwambitse impeta y'uruziga kuri mukuru wa meme, gitego mu bakobwa uramuritse, iwanjye amata ku ruhimba arateretse, hejuru icyo nzi icyo turayasoma, urakarabo gahumura neza, urakazuba karashe neza, urakanyange k'amababa meza, nzagutuza mu busitani bwiza, mu muryango iwacu baratangaye, ngo nagukuye he kutankwiye, nanjye n'Imana yarabishimye, none reka dufatire ijoro turigire ryacu, amarangamutima dutwara tugeze hashaka. Mwese mwabutashye nabageneye ubutumwa, nguyu isimbi risumba amasambu, uburanga bugabiwe na Rugira, n'ubugwaneza budashira, ndahiriye imbere yanyu katazashavura, turi mu marira nzamugokera, gucya kwiwe nzabigira inshingano, n'inzozi zisibana mu bitotsi byanjye pe. Umunsi w'amateka waduteguriwe wo gufatanya umubiri n'umutima byanjye n'ibye, kuko ari urusaro yisanga iwanjye asusuruke, ijuru ritoya narikoreye inyigo turyubake ku isi, ababyeyi nibavuze impundu, aho twavuye ntituzasubirayo, yari inkumi ndi umusore ariko ubu tubaye umugabo n'umugore, iterambere mu rugo naryo ni imigabo, tubaye urumuri turi abatsinzi, isengesho ryacu Imana iraryumva, ndarora hazaza huje uburanga, ndabona urwacu rurabagirana rwatumye isi yose ica umugani, mu myaka 1000 iri imbere biga inkuru y'uko twakundanye mu mateka, kandi tubaye icyitegererezo cy'urukundo mu nkundo zose zigeze ziba hano ku isi. Mukundwa itabakarame, mukunzi uri njye ndi wowe, turi umwe ntitukiri babiri, reka tubikore. Yewe zuba rirasanga susuruka, watwaye umutima untuye mu mubiri rukundo, kuko waje uri imvura mu butayu, nta cyantera ubwoba ndi kumwe nawe, nawe ubwawe bushira uramfite, nijoro nzari guhindurira amanywa, turi kumwe agatwenge kazaturanga, abazagira ishyari bizabacanga, nzaba agataramore nk'umurikiye, intambwe yawe nyikurikire, amarira y'agahinda nyabikire, amarira y'ibyishimo tuyarire, kuko buri gutera k'umutima wanjye mba ntekereza urukundo rwacu, wowe uri isoko nsomaho ngashyira icyaka, harashyitse ngo tubibe imbuto itazarumba rebero, ngo urukundo turugire umukenyero, ibyishimo tubigire umwitero, ndagukunda mukunzi wanjye, matama y'itoto mutuzo mfite tunga, kitambo kutuje tubaye umwiteka, gusa nkubeshye navuga ko njye ubwanjye nkwiye kukuvuga ngo nguheture, urenze abatuye isi yose nigeze kubonesha amaso, Imana yaguhanze yaragutatse, mbeho guza ntazahwema gukunda, ndakureba mu maso nkabona uko bwiza bw'amashira yasaga, ukanyibutsa kera Inyange muhorakeye, wamwenyura umutima wanjye ugatuza, none iz'urwunge zituvugirizwe mu misozi n'ibisiza, kuko ntagitinya guhamya kuri ubuziraherezo, ndinde wo kwanga kubana na marayika ku isi abandi baba mu ijuru, rebero rirorana uburame, murasire wirabye ubugiri, kirenga rambiro ry'indoro, uwareba urwo ruhanga bwakwira, iheru rizira kukuronsa, shashi ishinguye gikesha, nsharishibukanye uburanga, hogoza tuzasangira byose, gati gatoshye nk'ak'umugezi, katajya gateshuka na gatoya, gategu gako ni k'abakobwa, nakureba ngaca umutaga, n'ubu uri kure nzaba akanyoni, nguruke nguheke ya nta dusoni, nubishaka ngo ucire n'utugani, mu mwijima nzakubera imboni, ahanyerera nzakubera inkoni, nakubeshye ubwiza buguteye bwakomejeje igikundiro cyera urukundo nsarura, mubonamo ahazaza ntusumba undutira urukerereza, kera nasekaga abantu bahana amasezerano nk'aya, sinumvaga ko umunsi umwe njye n'umuntu wavutse mu rundi rugo tuzabana, none icara utuze mukundwa waranyuze, Nyange yera, nguko uko rwema rw'abahizi yari yakuntumyeho,
muri kumwe, ariko amarangamutima y'ibyishimo yamubujije kuvuga. Ibi byamuvuye kundiba, kundu byakira uko yabintumye. Yanzu yagira ati, ijuru rito nzari gutuzamo disi, nzaguha paradizo turi hano ku isi, kubera ko ngukunda.